Izuba rya Kigali. Nyagasani mana, izuba rya Kigali rirasa kuri buri wese. Ndakubwiza ukuri, kaba ari agahinda kuri bamwe, abandi ari umunezero. Iyi nkuru irababaje y'umusore muto cyane ugifite akazoza ndetse n'inzozi nyinshi ashaka kuzageraho. Kigali we! Kabosi, umusore muto w'imyaka 23, atuye mu gace ka Nyamirambo, ku isura yasaga nk'ifite icyizere, ariko mu mutima yari afite ibikomere bitigeze bikira, bitigeze bibonerwa umuti. Kuva mu bwana, se yari yarapfuye akiri mutoya, nyina akajya mu gihugu cya kure kubera agiye gushakirayo ubuzima, amusiga akiri muto cyane mu maboko ya nyirakuru. Nk'aho ibyo bitari bihagije, yarangije amashuri yisumbuye ariko ntiyabona amahirwe yo gukomeza. Ageze muri kaminuza nk'abandi, yagerageje imirimo igiye itandukanye, myinshi igiye itandukanye: gukora mu kabari, gukora ikiyede, gutwara moto zivuga ndetse n'izizwi zikoreshwa n'amashanyarazi zizwi nk'ibiragi muri Kigali. Nk'aho ibyo bidahagije, n'akazi k'ubwubatsi nako arakataka, ariko byose bikarangira bimuteyemo nabi, kuko amafaranga yabaga make kandi akazi kakarangira vuba. Ni amarira mu masaha ya nimugoroba. Yakundaga kwicara ku ntebe y'inkodizi mu muhanda wa KN 7, areba imodoka zihenze zicanye amatara, akibaza impamvu ubuzima butamuhira nk'abandi. Ijoro ryagera akagaruka mu cyumba gito cyane, mu cyumba gito kizwi nka geto, kirimo itara rya peteroli, mu gihe abandi baba bakanda ku gikuta, mu gihe ab'iwabo bazi yuko habayeho mu buzima buryoshye, anatwika kandi birenze. Atekereza muri iyo nzu ntoya, bari gutekereza uburyo azishyura nyir'inzu cyangwa gufasha nyirakuru ubyuka kare kare cyane akajya kugurisha imboga ku isoko. Ubuzima bwe bwari hagati y'inzozi zidasohora. Ahora afite inzozi, ariko izo nzozi ntabwo zigerwaho, ndetse n'ukuri kumurusha imbaraga. Yari azi yuko gutakaza icyizere ari urupfu, ari ugupfa gahoro gahoro. Ariko buri munsi yageragezaga kwiyumvisha ko ejo hashobora kuba heza kurusha uyu munsi, even nubwo ntaho yabonaga icyo gihamya. Ubwo Kabosi, ijoro rimwe rishyira ku wa gatandatu, aho yari yicaye ku muhanda nk'ibisanzwe, ahagenda areba imodoka z'abakire, abambaye neza, abasa neza bagenda batambuka, hatambutse umusaza w'umunyonzi, aramubwira ati: "Mwana wanjye, siko byose biguma ibihe byose, ntabwo ariko biguma bihora bimeze kimwe. Nubwo Kigali isa naho yibagirwa bamwe, izuba rirasa. Iyo rije rirasira abakene ndetse n'abakire, ntabwo rijya rirobanura." Iryo jambo ryamubereye nk'umucyo muto mu mwijima. Ryahise rimuhindura cyangwa se ngo rimuhindurire ubuzima, ariko byamufashije kumva yuko adakwiye. Adakwiye kuzimira mu kababaro cyangwa se ngo aheranwe n'akababaro, ko hakiri byibura akantu gatoya ko kumukomeza, agakomeza guhora afite icyizere ndetse no guhatana cyane, akibuka yuko hari abamuteze amaboko inyuma. Kigali ni amahanga yereka boss. Niba uri gukora akazi, aka kazi, ka kazi wumva ko gasuzuguritse, ka kazi wumva ko.